ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mbifuriza umugoroba mwiza mbifuriza se igitondo cyiza kuri bamwe uyu munsi ni umunsi mwiza nanone Imana iduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ndunguka nawe kandi uraza kunguka uyu munsi ijambo nahawe nirije nanone kunganira ijambo tumaze igihe twumva kandi twiga rivuga ku busabane bw'abana b'Imana yuko twaremewe gusabana nk'abana b'umuryango w'Imana uyu munsi rero ni iki Imana yashyize ku mutima yashyize ku mutima muri uyu mugoroba ngo nkubwire ku nsanganyamatsiko yunganira aho ngaho ivuga ngo nabo umugisha mu buzima bwawe bande ngiye kubasobanura ariko nje guhamya muri uyu mugoroba ngo nabo umugisha mu buzima bwawe abo mvuga nabagize umuryango w'Imana nabagaciro mu buzima bwawe akenshi umwanzi satani umwanzi waba na bagize umuryango w'Imana akunze kuduhuma amaso ngo tutabona agaciro n'umumaro k'abana b'Imana mu buzima bwacu ahubwo ukabona aduhaye gufunguka amaso tukabona ibibi kuruta ibyiza by'abana b'Imana ariko nje guhamya ngo abana b'Imana icyo dupfana nabo kirakomeye cyane kuruta icyo dupfa Imana ihabwa icyubahiro reka ntangire nsenga hanyuma mukanye dukomeze data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndagushimiye kubwira ijambo wampaye ngushimiye mwami Imana kuri bumbashishe kuri gabura nkuko ari impaye ngushimiye abari kuryumva kandi n'abazaryumva ngushimiye mwami Imana ko ugiye kuduhishurira kurushaho umumaro w'abana bawe wabakwizeye wabari mu muryango w'abana b'Imana bana nanjye kandi ubane n'uyu muvandimwe ugiye kumva iri jambo ubane n'uyu mwene data ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze dushima amen rero nshimiye Imana muri uyu mwanya nk'uko nabivugaga nje guhamya umumaro w'abana b'Imana mu buzima bwawe cyangwa se mu buzima bwanjye narindi kuvuga nti umwanzi akenshi akunze kudupfuka amaso kugira ngo tutabone umumaro n'agaciro k'abana b'Imana mu buzima bwacu ariko iyo ntekereje iyo nibutse abana b'Imana nje mbita utundi tuzina mbita abanyamugisha mu kirundi baravuga ngo abahezagiwe kubera ko igihe twavanwaga mu isi y'abantu basanzwe tugahinduka abana b'Imana kubwo kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu burya twari duhindutse abanyamugisha rero kubana nabo banyamugisha n'umugisha mu buzima bwawe n'umugisha mu buzima bwanjye tugiye gusoma ibyanditswe byera bishyigikira icyo ndimo ndavuga yuko hari mwene data umwe wabagaho ubuzima bw'ibyaha aza no kubirwariramo ariko ntiyarazi ngira ngo nyuma yaho nibwo yabihishuriwe yuko gukira kwe guhishe muri be mu bandi muri benese reka dusome ijambo ry'Imana twinjire muri Mariko ibice bibiri turahera ku murongo wa mbere hanyuma tugeze ku wa gatanu Mariko ibice bibiri hanyuma duhere ku murongo wa mbere hanyuma tuze kugarukira ku murongo wa gatanu dusome mu izina rya Yesu Kristo Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane cyangwa se ufite ubumuga
Nuko hahise iminsi asubira I Kaperinawumu bimenyekana yuko ari mu nzu. Benshi bateraniraho buzura inzu barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana. Gatatu haza abantu bane bahetse wa muntu uremaye. Ariko babuze uko bamumwegereza kuko abantu bahuzuye. Bakoze iki? Basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho ari. Maze bamaze kuhapfumura bamumanuriraho ingobyi ihetswemo wa muntu ufite ubumuga. Gatanu Yesu abonye kwizera kwabo bande babandi bane ntago ari wa wundi uremaye oya babandi bane. Gatanu umwami Yesu abonye kwizera kwabo abwira cya kirema cyangwa wa muntu wari ufite ubumuga ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe haguruka wigendere Imana ihabwa icyubahiro. Shuti z'Imana gukira kuyu mwana w'Imana Yesu yaratinyutse ati mwana wanjye ugukira kwe gutabarwa kwe kwari guhishwe mu bantu bane kwari guhishwe muri benese niki birimo biratwigisha uyu munsi nta bumuga uyu munsi wenda ufite ariko ndashaka kubwira ngo beneso bafite ubushobozi bahawe n'Imana bwo kukuzamura bwo kuguheka mu masengesho bwo kugusengera ubutabazi bukakugeraho beneso muri Kristo Yesu Niba Imana yahaye ubwo butware bwo kukwingingira mu ijuru rikabumva maze ubutabazi bukabaho. Aba bantu bane banyigishije kwizera kw'abandi burya gushobora kuntabara ndi mu ntege nke cyane rwose. Burya kwizera kwa bene data gushobora kumvana mu byaha nari narahumiyemo. Ese burya kwizera kwa bene data gushobora kumbera ubutabazi hakira uburwayi cyane rwose bene so baraguheka mu masengesho ukemera bakakujyana bakagusengera waba uri kure cyangwa usiri hafi bizera ko Yesu ari hagati muri bo muribuka ko ijambo ry'Imana Matayo 18 ribitubwira 19 kugeza kuri 20 aho babiri batatu bateraniye mu izina ryanjye mba ni hagati kandi icyo bazahuza umutima gusengera gusaba data azakibaha Yesu aba ari inyuma y'ijambo rye kugira ngo risohoze shuti z'Imana beneso naba agaciro mu buzima bwawe wireba umwanzi ikomeza kukwereka ibibi gusa burya ibibi bifite ukwabyo bibajere cyangwa bigenda ariko ibyo mupfana nabo icyo mupfana n'abariya bene data kirakomeye cyane kuruta icyo mupfa Imana idufashe cyane ariko iki cyanditswe cyo muri Mariko bice bibiri ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu bikwereka ukuntu bene so bashaka kuguheka mu masengesho Imana itugire neza undi muntu nabonye umwami Imana yashoboje kwibuka hari undi muntu wamenye umurimo cyangwa se umumaro wa bene data ni Petero nitugera mu ijuru azongera ashimangire yongera tubwire umurimo n'umumaro wa bene data reka tubirebe mu byakozwe n'intumwa 12 ku murongo wa mbere naho kugeza kwa gatanu twumva iki ijambo ry'Imana rivuga kuri bene data icyo bamariye Petero sinari nzi ko bene so bashobora guhuza umutima bagasenga wari ubohewe ahantu
wari uri mu nzu y'imbohe maze ijuru rikohereza marayika marayika akamanuka akagutabara ariko ubuvugizi bwakozwe na Beneso shuti y'Imana wikwirengagiza Beneso wikwirengagiza guteranira hamwe nabo kuko abo ngabo niba Imana yaguteguriye abo nibo baguheka nibo babasha kugusengera abo nibo bagukomeza mu rugendo kandi ukazasohora kwa data amahoro wibirengagiza na hato abo ni Beneso bakunde bubahe n'abagaciro mu buzima bwawe umwanzi gushuka Imana idufashe cyane ibyakozwe n'intumwa 12 duhere ku murongo wa mbere hanyuma tugarukire kwa gatanu dusome mu izina rya Yesu Herode ashaka kwica Petero marayika aramukiza ariko marayika yamukijije ati reka tubyumve nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mwitorero afatira abo mwitorero bamwe kubagirira nabi yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana abonye ko anejeje abayuda ariyongeza afata na Petero icyo gihe hari mu minsi y'imitsima idasembuwe amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe amuha abasirikare 16 kumurinda 4-4 agira ngo azamushyira abantu pasikishize 5 nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko mu gihe yari arinzwe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku mana Imana ihabwe icyubahiro Herode n'ubwami bwe bari bahagurukiye itorero no kubagirira nabi kugeza naho bishe nde Yakobo mwene wabo wa Yohana Herode ati ni byiza ubwo mbanejeje aba bayuda reka mfate na Petero ariko abitorero baravuga ngo ya ibi byaba bikabije abitorero bibiri ravuga hano ku murongo wa gatanu ngo bagira umwete barakanguka bagira umwete wo kumusabira ku mana Imana ihabwe icyubahiro baramwingingira baramusengera aho ari muri prison ahari ategereje urupfu ariko bene se bahuza umutima bati turakwiriye kukubohoza mu maboko ya Satani mu maboko y'umugome bene so n'abagaciro barasenga Imana ikabumva reka wumve ku murongo wa gatandatu Herode araye ari bumusohore iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho umucyo waka mu nzu marayika koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga iminyururu imuva ku maboko iragwa Imana ihabwe icyubahiro marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe abigenza atyo arongera aramubwira ati wifubi kumwitero wawe unkurikire arasohoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika koze ko ari by'ukuri ahubwo agira ngo abirose mu nzozi Imana ihabwe icyubahiro ku murongo wa 10 banyuze ku barinzi ba mbere no kuba kabiri bagera mu irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa rurabakingurira ubwarwo rwabaye otomatike nkazanzuge tujya tubona barasohoka banyura inzira imwe uwo mwanya marayika musigaho Petero yagaruye umutima aribwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo inkangura ikankura mu maboko ya Herode ikankiza iby'ubwoko bw'abayuda bwatekerezaga byose Imana ihabwe icyubahiro shuti z'Imana aha nta kintu wumvisemo kuza kwa marayika w'Imana ariko
byabanjirijwe n'iki byabanjirijwe no gusenga kw'abagize itorero iyo bahuje umutima iyo abitoro nabo bakangutse bakavuga bati oya ibi turabyanze bagasenga hari ubutabazi buva mu ijuru byanze bikunze imana ihabwa icyubahiro imana yohereza marayika n'uyu munsi biracyariho n'uyu munsi turacyabibona imana ijya yohereza marayika wayo akadutabara ijuru rikohereza marayika maze akatuvana mu maboko akatuvana mu menyo navuga mu menyo ya rubamba imana ni nziza shoti z'imana ariko akenshi imana nayo ni nziza kuko ikorana n'abantu imana ibitegereje ba bantu yuko basenga bagahuza umutima bagasenga kandi barangiza gusenga imana nayo ikintervena imana ihabwa icyubahiro shoti z'imana ndacyashimangira ndacyemeza ngo veneso abo umuryango w'abana b'imana naba gaciro mu buzima bwawe icyo upfana nabo kirakomeye cyane kuruta icyo wigeze gupfa nabo imana ihabwa icyubahiro reka nkubwira undi muntu nanone wa kabiri uzi neza umumaro w'abana b'imana ndetse we ntabwo we basenze atabizi oya we yisabiye amasengesho kuko yarazi amasengesho yabizera icyakora uwo ni mwene data intumwa Pawulo reka twumve icyo bibiliya ibivugaho bibiliya ibivuga neza Pawulo asaba amasengesho avuga ngo iki Pawulo yisabira amasengesho hano mu byakozwe n'intumwa gatandatu ku murongo waho wa 19 avuga ngo iki ibyakozwe n'intumwa gatandatu 19 Pawulo avuga ati nange Pawulo munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye umunwa kugira ngo menyeshe abantu ubwire ubw'ubutumwa bwiza reka nishaka mbe ndeke yaho amen Pawulo kuvuga ubutumwa ibaze ko yari yarabisigiwe kuvuga ubutumwa ni ikintu yari yarahawe kuvuga ubutumwa ni ikintu yari yarahawe n'umwami Imana abizi neza ko iyo mana ariye yaratumwe yarahamagawe n'Imana ari intumwa ariko yarazi ubutunzi buri muri bene data aravuga ati bene data munsabire kugira ngo igihe cyose mbumbuye umuntu wamvuga ubutumwa bwiza mbashe gushira manga ndi kuvuga ubutumwa nahawe n'ijuru bene data niho tuvana yuko igihe cyose hari umurimo uturi imbere cyangwa se hari ikibazo kituri imbere cyangwa se twaba tugoswe no gucika intege cyangwa se twaba turi mu byaha cyangwa se twaba turi mu kaga igihe cyari cyo cyose shuti z'Imana jya wibuka ngo ufite bene so babwire bagusengere kuko iyo basenze ijuru rirakingura iyo basenze ijuru riramanuka iyo basenze urugira rurafunguka iyo basenze Imana yohereza marayika iyo basenze ubutabazi bukugeraho shuti yanjye shuti y'Imana umwanzi baze ko iyo ugezaho ugomba kwitabaza bene so harawo nanirwa kubitabaza kuberako washyize cyane imbere icyo mupfa ndetse ushyire urukuta hagati yawe nabo kugeza ahantu utabiyambaza ahubwo wiyambaza abatizera nabo bakakujyana ku mana yabo maze ibyawe bikaba bibikuruta ibya mbere ariko nturo gutabaza bariye rero ngana ku musozo ndifuza kukwifuriza ngo ongera umenye ko bene so araba gaciro mu buzima bwawe no mu buzima bwanjye rero shuti z'Imana niki navuga mu rugendo rero rwa Gikristo ukeneye bene so kuko bagutera imbaraga zo kugukomeza nakunze ijambo nshaka gusorezaho ryo mu Bakorinto bice 10 abakorinto ba mbere bice 14 ku murongo wa 26 haravuga ngo iki haravuga ngo bene data iyo muteranye bimera bite iyo muteranye na bene so bigenda bite bibira avuga ngo umuntu wese ufite indirimbo arayizana cyangwa amagambo yo kwigisha uyafite arayazana cyangwa se amagambo ahishuriwe n'umwami Imana nayo arayazana cyangwa ururimi rutamenyekana hawe kuvuga cyangwa se gusobanura urwo rurimi ariko hasi Paulo yandikira Abakorinto akavuga ngo ibyo byose
ngo bikorwe kugira ngo abantu bunguke imana ihabwe icyubahiro abantu b'imana ngo bunguke rero nshuti z'imana uko kubana na bene data uko gusabana na bene data harabahabwa ijambo ryo guhishurirwa harabahabwa ijambo ryo kumenya harabahabwa ubuhanuzi harabahabwa indirimbo harabahabwa kuvuga ururimi rutamenyekana harabahabwa kurusobanura ariko byose bigamije kukubaka mu rugendo rwa Gikristo rero ntabwo ushobora kwigira niyo mpamvu umuryango w'abana b'Imana ni mugari Shuti z'Imana ndashaka gusoreza ku rugero nkunda gutanga ngo abazi inkwi banatekeye ku nkwi barabizi neza yuko nyuma y'uwo mumaro iyo ushaka kuzimya ziriya nkwi ntabwo ufata muri raziko inkwi zirimo ngo zimenemo amazi oya ahubwo dore igisubizo kimwe ntabwo umena amazi mu ziko ngo nzimije ziranywe nubwo zaba zakazitumurira ugera hejuru Iyo ushaka kuzizimya urukwira umwe uruvanamo ukarushyira hariye urundi ruku ukaruvanamo ukarushyira hariye urundi ruku ukaruvanamo ukarushyira hariye mu gihe kitarenze umunota umwe rwa rukwi rwakaga ruhita ruzima ariko zankwiyo ziri hamwe umuriro uburi mwinshi udasanzwe shoti zanjye iyabera bari hamwe iyabera bahuje umutima iyabera bahuje bari hamwe ndababwiza ukuri muri ruraka barashyigikirana baruzuzanya barafashanya mu rugendo barahugurana barakomezanya kuko uru rugendo habamo ibigusha byinshi habamo ibintu bidusubiza inyuma habamo ibintu byinshi bitandukanye ariko ibyo byose bitandukanye nibyo mbabwira ngo iyo turi hamwe turahugurana turafashanya turashyigikirana kandi ukenye muri twe Beneso bakagukenura abashonje hagati yacu bagafashwa abambaye ubusa bakwambikwa kuko mu muryango w'abana b'Imana ibyo byose Imana barabizanye kandi hari byahayo hari byahayo uwo rere yabihaye arabizana uyu byamuhaye kabizana buri muntu wese icyo afite abana b'Imana bakajya hamwe shuti z'Imana ubwoko bw'Imana wireba icyo upfa na mwene so ahubwo reba icyo mupfana kuko ayo maraso abahuza arakomeye kuruta amaraso ya yuri ya muvukana ahandi imana yo mwijuru baho umugisha ndabashimiye imana iguha umugisha guhishurirwa ibirenze ibyo mvuze kuko je harunduta hari mwuka wera no umwigisha unduta aguhishure byinshi birenzeho reka dusenga imana data mu izina rya Yesu Kristo mwami wongeye kutwerekana no kutwigisha gaciro ka bene data mu rugendo mwami abo barasenguka byumva ariko mana turi mu bihe bibi aho umwanzi atwereka buri gihe cyose ibibazo twagiranye na bene data nyamara ujye tugira inama ngo nihagira umuntu ugira icyo upfa na mwene se agenda mubwire icyo cyahake bagira icyo bumvikanaho niba naniranwa bazane nabandi ariko bagira icyo bahuriraho mwami Yesu ndagusabye rero ngo reka uduhumure kuva uyu munsi tubone gukomera agaciro umumaro wa bene data mu buzima bwacu mwami ndagushimiye ngo haye icyubahiro komeza tugire neza kandi mwami iyo duhishuri umumaro wa bene data aho bateraniye twihutira kubasanga aho bari twihutira kubagana kugira ngo mwami tubakomeze cyangwa nabo badukomeze icyubahiro kibi cyawe komeza udufashe no ngiye gusenga rero ngo uduhane umugisha twese mwami uwo ijambo risanze mwami arwaye ndamusengeye mwami Yesu ngo akire uwo ijambo risanze yihebye mwami ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ngo mwami wanje reka muri aka kanya ahembuke yongera subizwemo imbaraga reka ubuntu bwawe bukomeze bubane natwe muri byose ishimwe n'ikuzo bibi byawe ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze dushima amen amen shalom imani bagire neza mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo Amen. Amen.